uteretse nk'isafuriya ahantu ku mashyiga wasanga batayineyemo se bwo ubwo barakwangije bayinyoma wakoze ibiyanyo mu isafuriya. Ni amahano yagwiriye umuturage witwa Habineza Cyprien usanzwe utuye mu murenge wa Gitoki mu kagari ka Bukomane, aho yabyutse ngo saa 12 za mu gitondo agasanga inzu y'abagizi ba nabi ngo bayikurungije amazira ntoki impande zose. Ahangaha akaba ariho yaheraga akiye ku muturanyi we ngo bari basanzwe bafitanye amakimbirane. Amazina yanjye ni Twabineza Cyprien, ntuye mu murenge wa Gitoki akagari ka Bukomane umudugudu wa Gakera. Njye nabyutse nibwo nasanze aya mahano y'umwanda w'amabyi basize ku nzu musangaho hano kuzu nayo bimbere ishoberamahanga. Okay, wari kugira ngo ni nk'ishyirahamwe ryahateraniye kuko nasanze ari ibintu birenze inzu yose ariye ngo nibishahuru bateye cyangwa batindiye umusarane wose baza bawutera kuri ino nzu. Icyo shingiraho ko ari umuturanyi ni uko tumaze iminsi dufitanye amakimbirane akomoka kuba yarabaga mu nzu yanjye akayivamo ku bibazo twari dufitanye nyimukuyemo. Bitewe n'uburyo yinjizagamo abagabo ubuyobozi bukaza buvuga ngo uyu muntu ntibamushakamo hano mugaruza amafaranga ye ava mu nzu yanjye, bituma ahora andakariye umwana wanjye yacaka mutoteza. Dore ko no kuwa gatandatu ejo bundi n'uri twa twagiranye amakimbirane yo kuza akantukira umugore hano ubuyobozi bukabizamo n'undi umugore akemera ko ibyo binare wabikoze ariko n'ubundi nta na rimwe azareka kubikora intego ye ari uguma kudutoteza. Yitwa Nyirabera Suzanne cyane rwose kuko noneho nubwo nejo bundi kuwa gatandatu tumaze kuva muri ibyo bibazo yivugiye ko natanga ica zica umwana wanjye imbere y'ubuyobozi babibuzi bari bahari. Bamwe mu baturanyi ba Cyprien nabo bahamye ibyaye amakimbirane bakavuga ko uyu mugore ashobora kuba ari we wagize uruhare mu kwanduza iyi nzu bitewe n'uko ngo n'ubundi batateraga kabiri badashyamiranye. Twagerageje twebwe nk'abaturage byo kuvuga se ko imvura yariguye nimugoroba uhareba mu nzira nyuramo koko kwari byo hano imvura yaguye ku mugoroba nibwo twabonaga ibirenge bimanuka bizana uwo mwanda hano mu masaka ndetse n'ibisubirayo bibutwa asubira yata kandi nta wundi muntu utuye hehe hano haruguru akaba icyo mwashingiragaho icyo twashingiragaho no gushingira kuri amagambo ubwe yivugira ko umwana we atazamuryamana bahuye bahuriraga ntana kamukubita. Bamwe mu babonye uyu mwanda utarakurwaho bavuga ko bamwe kwihangana byabananiraga bagatangira kumukurwa akaba ariho baheraga basaba inzego zitandukanye kuba zakomeza gukora iperereza uwahamwa n'iki cyaha uwo ari we wese ngo akabasha kuba yahabwa ibihano bimukwiriye. Nyuma kubikubita amaso nyegera hano nyituruka hariya nyine nyireba hano njye nakozwe n'isoni kubera yuko ntajya mbasha kwihangana mu mutima wanjye nakoroye ndamukurwa ndaruga kandi ko kubonye umwanda uri ku idirishya ry'umuntu runaka w'umuturanyi nabyo wabibonamo yuko ari umwanda kandi byagutesha n'umutwe ukaba aho hantu wahimuka kandi atari bo bakozanye. Ibi ni ibintu by'ubugome bubi. Nibwo bwa mbere mbibonye. Ubu ni ubugome bw'irenga kamere. Umuntu muzima uzi ubwenge agafata umwanda nk'uyu akaza akawushyira ku muntu kuko no kumwica yamwica koko afite n'impapuro yiyandikiye ko natamwica azica umwana we. Ubwo rero iki nicyo cya nyuma kigaragaza ko no kumwica agomba kumwica. Ubwo rero inzego nizo zibishinzwe ubwo n'icyaha nikiramuka kimufashe bamuhane bihanukire. Umunyamabanga nshingwabikorwa kakagari ka Bukomane Rukundo Marite nawe yemeza ko aya makimbirane aba bombi bari bayasanganywe ariko ngo inzego z'ubuyobozi zikaba zari ziri kuyakurikirana akaba ariyo mpamvu bahise basaba inzego z'umutekano kuba zitaye muri yombi uyu mugore wari uri gukekwaho mu gihe iperereza rigikomeje. Gusa mu minsi ishize hari umuntu bari bafitanye ikibazo cyo kutumvikana dusaba rero ko inzego z'umutekano zaza zigakora iperereza kugira ngo barebe ko uwo muntu bafitanye ubwumvikane buke ari we wabyishimiye. Kugeza aka kanya rero kugira ngo turebe ko umutekano wagaruka kuko byateye impagarara mu mudugudu twagishije inama dusaba ko hafatwa ubukeka hanyuma inzego z'iperereza zigakurikirana kugira ngo babone ibimenyetso bifatika. Ku kigendanye n'umutekano w'uyu muryango wa Cyprien kandi yakomeje abamara impungenge abizeza ko ku bufatanye n'inzego z'umutekano zitandukanye bagomba gukomeza kubaba hafi. Turi hafi yaho ntabwo turi kure n'ubu narimaze kuvugana n'uhagarariye irondo ry'umwuga ku rwego rw'akagari kugira ngo tuze gupanga irondo turinde umutekano kandi muri uyu mugoroba turimo duteganya ko tuza gukoresha inama y'abaturage kugira ngo barusheho kumva ikibazo cyabaye no gukomeza gukurikirana kugira ngo nyuma y'ibyabaye hatagira ibindi byongera kuba turikumire. Nubwo turi bube hafi y'uwo muryango
tribunugero twangiye tunamuhumuriza kugira ngo atakomeza kugira ikibazo kandi inzego z'umutekano zituri hafi dutera station ya hano police station ya Gitoki nayo iraza kudufasha. Aya mazira ntoki abaturage batandukanye ngo batinyaga kuyegera bakeka ko ashobora kuba arimo uburozi, dore ko ngo n'umusore bahaye ikiraka cyo kuyakuraho ngo babanje kumutsirika kugira ngo abashe kuba yakuraho uyu mwanda. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge yihanira ahubwo nawe yakaba yakurikiranwa n'ubutabera kuko ntabwo byemeye gukubita no gukomeretsa ni icyaha gihanwa n'amategeko bakagifungira. Sindi mpamvu ahubwo byabigeze mu munsi bataranamukurikirana. Tariki ya 5/5/2023 nibwo BTN TV twari twabagejeje inkuru y'umuturage witwa Twagirayezu Julienne utuye mu murenge wa Rubavu mu karere ka Rubavu mu mudugudu wa Bambiro wari urimo gutabariza umugabo we urimo kuborera mu kigo cy'inzererezi cya Nyabwishongo nyuma yaho ngatwawe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rubavu muri butu y'imodoka ye bwite amuziza ko ngo yubatse nta byangombwa bimwemerera kubaka afite yamara kumugeza kuri station ya polisi ngakamukubita yambaye amapingu akamuvunagura agahita akurikizaho kumupakira akamujyana mu kigo cy'inzererezi aho arimo kuborera kuri ubu bitewe n'uko ngatarimo guhabwa ubuvuzi. Turi mu nzira yaravuze ngo ngiyewe kugira mbare kure mu 2300 ndangije mbwira umugabo ndamubwira ndi si ayo 300 uraduye igipapuro cyemeza ko tuguhaye 300 mbwira umugabo ngiyo ni ruswa nduyitange ndawe twishe amafaranga turayatangira imbere y'ubuyobozi. Umugabo tukigera hariya hara kuri station ya polisi Gitifu yahise amuvana muri butu yamushizemo nanjye mva mu modoka yamwambitse pingu amwinjiza muri station ya polisi ajya kubikura ingoni arangije araza kubita mugabo wanje ariwe kushaka Pierre yaramukubise yambaye ipingu amuvisha maraso indoki zose arazivunagura n'amaguru yose arayavunagura mbona gucyo nirukanga muri station ngajya ndamubwira ndi mbesi aho kugira umwice wabanza watwicana n'umwana ubundi ukica umugabo noneho abapolisi bose bakajya barambaza ndi mbesi ko uriya mugabo bari kumukubita cyane yakoze iki ndababwira ndi yewe azizi inyubako ndamundu yakubise ndanuwo yagwanyije. Ubu mugabo ari muri gereza ari Nyabushongo yabanje kumufungira hari kuri station ya polisi noneho igihe barangije kumufunga arangijemo iminsi 3 umugabo wanjye yakubiswe na Gitifu ariko akubitiwe muri station ya polisi nta mupolisi n'umwe wigeze amukoraho nta n'uwigeze amuciraho n'amacanjwe uretse Gitifu wamukubise station ya polisi hano kuri Mabyahi. Aha twari twavuganye na Harerimana Breze umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rubavu nawe yemera ko uyu mugabo yamujyanye mu kigo cy'inzererezi nayo ibyo kumukubita byo akaba yari yabiteye utwatsi. Kubesha icyabaye ni uko abonye nk'uko bakubwiye basuka barimo kubaka ibintu bitemewe iki gihe cyahabaye rero tugiye nk'itsinda zari inzego z'ubuyobozi inzego z'umutekano icyo badukoreye ni ugukora ikintu kimeze nko urugomo abantu benshi basakuza bamwe bakwita utujerekani nk'abagereza abantu babagize ba nabi baje gukora amakosa hazamo n'amabuye biga bamwe batera n'amabuye urumva rero nk'ubuyobozi ntabwo twebwe twari kujya guterana amabuye n'abaturage icyo twakoze twafashe nyir'inzu umunyenzu nyine aragenda arabazwa ku rwego rw'ubuyobozi nyuma yaho yaje no kwemera nyine amakosa yose nk'ubuyobozi umuntu abakigira umwanya wo kugira ngo yitekerezeho yakoze amakosa n'abaranayemera n'abyanditse babisinya ubwo icyari kiriho ni ukuvuga ngo n'umuntu wana ni ubuyobozi ariko icyo yakoze ashobora kugikosora arakurikiranwa rero abantu bamukurikiranira hafi kugira ngo igihe nikigera akurebye n'ibyo yashyizeho azarekurwe kuko ni ukuvuga ngo ni umuntu nyine n'umuko utafite imyitwarire ikwiriye muri sosiyete uyu munsi. Ni ikibazo kandi ubuyobozi bw'aka karere bwari bwashimangiye ko buzi. Aha twari twavuganye na Kambogo Erdefonsi umuyobozi w'aka karere ka Rubavu. Mu murenge wa Rubavu twari dufite ikibazo gikomeye cy'abantu bubaka mu kajagari kandi turanishimira ko biri kugabanuka rwose kubirwanya rero bisaba imbaraga. Umuyobozi nka Gitifu gukubita umuturage ntabwo twabimwemerera nuko iyo tubisuzumye tukabireba dusanga bitakozwe
nagira ngo rwose ndigusobanurire ntabwo umuturage wacu ni imari ikomeye ntabwo mu rero gitifu yakwitwaza ko ari gitifu ngo akubite umuturage niyo bivuzwe rero tujya kureba tugasanga ariko byagenze nidusanga ariko byagenze nawe azahanwa ariko se papi ko ndi umuyobozi w'akarere ushinzwe abaturage anakubwira ko yenda uretse na meya n'izindi nzego ziba zabikurikiranye ubwo papi nk'umunyamakuru ubwo ngubwo ubwo wazazura umuntu yaba umunyamategeko cyangwa uzazura iki kuri uyu wa gatandatu ubwo twavuganaga na Twagirayezu Julienne ku murongo wa telefone yatubwiye ko kuri ubu ahangayikishijwe n'ikibazo cy'umutekano we ngo kubera ko arimo gukorerwa itotezwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rubavu Harerimana Blaise ngamubwira yuko agomba kwandika ibaruwa isaba imbabazi ngo ndetse n'ibyo yabwiye itangazamakuru yababeshye ngo kugira ngo umugabo we abe yabasha gukurwa muri iki kigo cy'inzererezi ngo naho ubundi bitabaye ibyo ngo umugabo we azarinda apfira muri iki kigo cy'inzererezi noneho umukuru w'abadaso hano ni nawe wamushubijemo ku wa kane bari bamushyize muri lisite yo gutaha arongera aravuga ngo uyu nasubireyo ngo radiyo yageze mu byo ngo ni nayo izabikemura nanjye ndi ndarupapuro nakandika nyine gitifu ari gutuma abantu ngo ibyo nakibwira byose ngo ndagazavayo ngo niza nagenda kumukuzayo ngo kereka n'ingenda ngandika urupapuro ngo ndi gusaba imbabazi ngo kugira mukureyo ntacyo ko nasobanuye nanuko nguko ibi byatumye twongera guhamagara umuyobozi w'aka karere ka Rubavu bwana Kamboga Defonsi inshuro zose twamuhamagaye ntiyigeze twitaba ndetse n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rubavu yaruciye ararumira ibyatumye tuvugana na Evariste mu Rwanda Shyaka umuyobozi ushinzwe guhuza ibikorwa mu mpuzamiryango itegamiye kuri leta iharanira uburenganzira bwa muntu Crado akaba anafite uburenganzira bw'abana mu nshingano mu ijwi rye avuga ko kino kibazo bakimenye kandi uyu muyobozi yakagombye kuba arimo gukurikiranwa ku gukubita umuturage ngo ariyo mpamvu bagiye kwinjira muri iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge yihanira ahubwo nawe yakaba yakurikiranwa n'ubutabera kuko ntabwo byemewe gukubita no gukomeretsa ni icyaha gihanwa n'amategeko bakagifungira sindi mpamvu ahubwo byabigeze mu munsi bataranamukurikirana numva twebwe icyo tugiye gukora ni ukubikurikirana byaba ngombwa tukagira n'uriya mugore inama akaba yatanga ikirego mu rukiko cyangwa agatanga ikirego mu bugenzacyaha kuko umugabo gukubitwa akanakomeretswa ni icyaha uwo muyobozi w'umurenge akaba yabaswa uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rubavu Harerimana Emmanuel Blaise uyabaye umuturage wa gatatu umwagirije kumukubita akamuvunagura ubuyobozi bw'aka karere bugakinga ikibaba ibyo abaturage batahwemye kugaragaza akarengane bakorerwa n'uyu muyobozi hakibazwa igihe ngo ibibando bizabonamukira ku mugongo mu gihe ubuyobozi bwakabaye bubarenganura busa nk'aho bumutiza umurindi bikakuyobera amakuru mashya tuzamenya nimba uyu muturage yaba yararenganuwe cyangwa yarakomeje kuborera muri iki kigo cy'inzererezi tukaba tuzayagarukaho mu makuru yacu ataha BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.